mama ndamubura ngo nyimara kubura mama ubwo papa byabaye ngombwa yuko muzengereza ndarira cyane mama umubuze gute nago nzi ukuntu byagenze iby'imiryango nago mbizi niko akunda umugore w'abana n'umugabo bakabana ajya n'icyo apfa kajya kubona umwe avuye mu rugo cyangwa sinzi uko byagenze niko ubyibuka niko mbyibuka naje gusanga nyine ndikurerwa na papa gusa ubwo nange nakubitaga natekerezaga mama nkarira cyane papa nkamuzengereza kubera amarira menshi nyine nk'umugabo nawe urabyumva iyo umwana arira cyane nawe kubyihanganira biramugora yego byabaye ngombwa nyine yuko we yifatira umwanzuro ku ruhande rwe njye nabizi njye nk'umwana mu rugo kuko nari ndi umwana umwe yifatira umwanzuro njye nabizi atangira gushaka umupango wo kunjyana mu kigo twarafotorwaga kwa papa ubwo ntabwo kugurishije ko yarasanzwe ari umucuruza sinyeka no kwinjira mu kigo harabayemo n'amafaranga simbizi izo process izo deal zose kugira ngo bazijyemo ikintu cy'ambere reka turebe kino kintu niba uwo mukecuru wakwakiriye muri icyo kigo cyabagamo abana b'impfubyi adashaka kukubwira umuryango wawe kandi azi papa wawe azi nabo mu muryango wa papa wawe azi na mama wawe papa wawe akaba atarigeze yongera kugaruka kukureba ntabwigeze agaruka ntabwo yagarutse kuva icyo gihe gutanga muri 1997 ntabwigeze agaruka ntabwo yagarutse nta mafaranga yigeze abona papa bamuha byanze bikunze barabacuruje amafaranga mu kigo babahaga mwebwe na kintu mwabonaga ababyeyi bigize bongera kugaruka ngenyeka yuko abana mbere binjiraga mu kigo yabaga ari nka diro bakinnye yaragiye aranyandikisha nyine akora registration database zose azitanga mu kigo arangije kuzitanga mu kigo ahitamira nk'utaha ngiye niri umunsi wose ndira ndi kumva yuko nyigira mu kigo bwa mbere narariraga cyane nararize cyane cyane nyeka yuko ninjoro nyigira muri icyo kigo umunsi mukecuru wacu nyine sinzi ukuntu ateye afite umutima umeze ukuntu simbizi njyewe akubereye mukase menya yakuzengereza nyuma yaho naramubwiye ati umwana bita Beretira nawe yabonye umuryango gore wabubonye gute arababara cyane ndavuga ati se gute umuntu ikintu nk'icyo ngicyo nk'umuntu w'umubyeyi akaba yakishimira ko umwana abonye umuryango ariko we yarababaye cyane cyane yazarimbuka nanjye njya nsenga Imana nkavuga ati Imana uno mukecuru aka gahinda yaduteje natazihana uzamurimbure kuko ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze muri Sande Park Jardin Nyarutarama nziza cyane turi kumwe n'uyu musore muri kureba hanga yitwa Uwikunda Samuel akaba ari umusore ufite inkuru ikomeye cyane y'ubuzima bwe hahandi umuntu yitwa impfubyi atazi se ni impfubyi si ndipfubyi ni ikintu navuga ngo byanze bukunze kizenguruka mu mutwe kinacanga mu mutwe turi kumwe rero na Uwikunda Samuel tuguha ikaze mu kiganiro inkuru yanjye murakoze cyane n'amahoro se n'amahoro byose ni sawa cyane byose ni sawa ufite inkuru yawe y'ubuzima bwawe navuga ngo igushigisha byanze bikunze cyane wabuze ababyeyi babura wareba hari ryari byagenze gute dutangirire hasi inkuru yanjye ngiye kuburya imeze igaragara nka videos ariko igaragara nk'ubuhamya mu byo nabashe kubona nyiri muto nakuze mbona ababyeyi papa na mama babanye neza muri rusange tukazatujyana gusenga bakankira hagati mu rusengero twicara imbere mu rusengero mbona ubuzima ari bwiza ariko nibyaje gutinda nyine naje kubona nk'umwana mu rugo mbona papa niwe usigaye undera mama ndamubura ngo nyimara kubura mama ubwo papa byabaye ngombwa yuko muzengereza ndarira cyane mama umubuze gute nago nzi ukuntu byagenze iby'imiryango nago mbizi niko akunda umugore w'abana n'umugabo bakabana ajya n'icyo apfa kajya kubona umwe avuye mu rugo cyangwa sinzi uko byagenze niko ubyibuka niko mbyibuka
naje gusanga nyine ndikurerwa na papa gusa ubwo nanjye nakubitaga natekerezaga mama nkarira cyane papa ngamuzengereza kubera amarira menshi nibyaje gutinda nyine papa yageze igihe cy'ishuri anangiza ishuri muri gardienne kugira ngo aribe yuko nakisanisha n'abandi bana njya kuyigaho ngo ku rusengero hari icyumba nyuma y'intambara cy'ishuri nyuma ya genocide hari icyumba kuri urwo rusengero twasengeragaho hari icyumba bahinduyemo ishuri tukazatwigiramo cyari icyumba kimwe tukazaduramo turi nk'abana benshi tukiga ariko nge natekereza mama n'ubundi ishuri nkahita ndira nkahita nanataha kuko hari hafi nko muri karitsiye nge nahitaga naha iyo nariraga iteka ryose nahitaga naha papa namugeraho nyine bikaba ngombwa yuko anerura cyangwa kamoza n'iki n'iki nyine tugakomeza nyine gutyo abona nyine ibintu byabaye bikomeza kuba cyane kabona naye yabishobora nyine nk'umugabo nawe urabyumva iyo umwana arira cyane nawe kubyihanganira biramugora yego byabaye ngombwa nyine yuko we yifatira umwanzuro ku ruhande rwe nge nabizi nge nk'umwana mu rugo kuko nari ndi umwana umwe yifatira umwanzuro nge nabizi atangira gushaka umupango wo kunjyana mu kigo muri icyo gihe nsubiye inyuma gato ndibuka mu rugo hari umunsi narariraga cyane hari umunsi nko muri iki gihe cy'imvura inzu yacu hari ukuntu zigira imiditimu inzu nize mbona akantu k'akanyabwoya gutya mu cyumba cyanjye ndarira cyane ngo papa papa igisimba papa itaza yirukanka aranerura nyine aramoza aranryamisha ariko abona yuko murandira cyane amarira yanjye atava hasi biba ngombwa yuko nyine yifatira umwanzuro wo gushaka kushaka uburyo kiyanjyana mu kigo nibwo uko ngiye nabibonye ngijya kurishera ku rwa yabanje yifashisha abaturanyi hafi na hafi nibwo yaje kwifashisha umugabo twe duturanye muri Croix Rouge waratuye mu marembo yacu amubwiye ati se ku mwana mama nyina aramunanye ahora arira ngiye gukora byarananiye cyane ho yuko mu rugo twe tunafite na boutique ibyo byo ndabyibuka twe dufite boutique ifungukira imbere y'ikidirishya no muri karitsi yarazwi cyane papa yarazwi cyane kuko kumuhamagara cyane baje kugura bagahita bafungura ikidirishya akabahereza ibyo bashaka bakunjya kuko nge nariraga cyane rero gucuruza byaranamunaniraga yajya gucuruza akajya kumva ndarize yajya gucuruza kumva ndarize biba ngombwa yuko afata umwanzuro wo kunjyana mu kigo cy'imfubyi hari muri 97 nimba nibeshye ni muri 97 kuko icyo kigo nyikigeramo namaze umwaka umwe kitakimukira Kabusunzu rero process yo kugira ngo ngengere muri icyo kigo ngiye uko nabibonye hari umuturanye twe duturanye wakuraga muri Croix Rouge atwara bino bikamyo by'amazi bya Croix Rouge ibigo byinshi nyuma y'intambara na amazi byari bifite kubera yarataragera hose kandi n'ikindi nacyo yaragize icyo kigo nagezemo bwa mbere n'amazi cye kirimo rwo mugabo twe duturanye kuko akoraga muri Croix Rouge atwara nibyo bikamyo niwe amugira inama avuga ati harahari ikigo njya njyanamo amazi nzakurebera nimba bishoboka yuko umwana wawe bamwinjizamo ni muri ubwo buryo njyewe nge nabyo nari nzi ibyo ari gupanga byaje kurangira nyine ibyo ntwarabyumvise narabyumvishije kandi nawe yanaciyeho kuko andetay uragenda wumva yuko ari nawe yanaciyeho kuko byaje kurangira uwo muri Croix Rouge amushakiye icyo kigo bari bagiye kunjyanamo Croix Rouge ari itarajyanamo abana nago byari bushoboke yuko uwo mugabo we amfatanga njyanimo nka Croix Rouge yashatse na wundi muntu umuntu we nabashe kumumenya nubwo yabashije gupfa bamwitaga Enoki Enoki yakoraga umushinga w'abanyamahanga wa nyuma ya jenoside wafashaga abana
bagize n'ihungabana rya Jenoside bagatandukana n'ababyeyi ariko bakabafasha mu rwego rw'ubufasha kugira ngo biteze imbere bakanarabarihira mu rwego n'uwo mushinga yakoragamo uwo mushinga kandi wanafashaga n'ibigo kubijyanye n'amashuri n'ibiki n'ibiki ni muri ubwo buryo Enoki yajyaga muri icyo kigo agiye kugihereza umuntu akoraga muri uwo mushinga niwe yaciyeho rero abicyambu uwo muntu ukuruje yameze nk'umucaho abicyambu cyo kugira ngo anjyane mu kigo kuko Enoki ni waruziranye n'uwo nyiri ikigo bitaga nyirabuha kimariya mu icyo kigo nari ngiyemo byabaye ngombwa yuko uwo muri kwaruje areba Enoki arebye Enoki Enoka negosiya na nyiri ikigo Enoki yongeza ko negosiya na papa bahita afata umwanzuro kunzana muri icyo kigo Enoki kuko yagiraga moto y'umushinga yagenderagaho uwo mushinga wari waramuhaye byabaye ngombwa yuko papa agenda neruye Enoki agenda atwaye moto tuhita twerekera mu rugo mu kugera mu kigo rero ikibazo naje kugira cyane nagezemo bakora icyo bise registration batora database z'umwana information zose birangije babihereza nyiri kigo ariko papa ikosa nyine yaje gukora nuko yaje kuvuga ati na muntu yemereye kunkura umwana mu kigo ni nge nzaza kumwirebera iryo jambo yamubwiye rero kugeza n'izi saha ni ryo mucecura gihekeyeho nubwo atakimfite ubutware n'ubushobozi n'iki atanakindera ari mu buzima busanzwe n'ubu ngubu mucecura cyarihekeyeho uwo mucecuru nashaka kumbwira aho nkomoka nashaka ko umucecuru ni uwo kwakiriye ni uwanyakiriye n'ubu ngubu aracyariho azi papa wawe azi papa wanjye azi mama wanjye azi na presse aho naturutse ariko n'izi saha yarabihishe yanze kubimbwira niyo nanabimubwira arambwira ati nuzongere kumbwira kuri icyo kintu afite igihe kingana iki uwo mubyeyi yangana gute afite nk'imyaka muri 70 n'ingahe we afite nago yavunitse cyane afite mu mutwe afite mu mutwe muravugana akagusubije ijambo kurindi nagashaje cyane pe kuryo bavuga ngo yaravunitse bihagije kuryo atabasha kuvuga ni umuntu ufite mu mutwe cyane ijambo kurindi kuki adashaka kukubwira umubyeyi wawe ababyeyi bawe simbizi ibyo papa yamubwiye nyemenye aramubwiye ngo aramubwiye ati umwana wanjye ntagire umuntu uzamuha nawundi wemeye kuza kumukura mu kigo atari ngewe rero ubwo papa iryo jambo yamubwiye niryo yahekeyeho n'izi saha n'ubu ngubu yanze kugira icyo atangaza ujye umureba mukaganira muri kumwe mbona nkubona cyane ukabona afite reaction ameze gute reaction afite ashaka kugira reaction yako kanya ariko mumaranye igihe ntitunduka nk'umuntu usanzwe bwa bwuzu yaragufitiye guhita bushira ahita atangira akaguha icyo bise verte akakubwiza ukuri kanakubwira ati rwose ntabwo uzabona kubera iki wumva we ari iyihe mpamvu kuki utamaze kubera iki udashaka kumubwira njyewe naketse yuko n'ubugome umuntu aba yifitiye mu mutima we icya mbere cyo njyewe kuba mbafite akanga kubambwira ntacyo bimwinjiriza nta nyungu nta nicyo binamumariye usibyeho simbizi ubwo ngiye gufata umwanzuro wo gushakisha nyikigera mu kigo maze yigihe nsubiye inyuma ho gato namazimo nk'ibyumweru bingi wa mugabo muri koruje baraje bazanya amazi abaramamagaye mu izina ngo Samuel bite genda musangana ndamubwira ati nyiriza nambere witwaga Samuel ayo mazina yawe yose niyo witwaga niyo ariko niryo yamamagayemo arambwira ati Samuel bite waramenyereye ndamubwira ati naramenyereye se ngutahane icyo namushuje cyo sinyikibuka ariko nashubije inyuma ubwenge nza gusanga ibyo yarabimbajije bishaka kuvuga ngo papa arahari papa nimba nahari ntabwo yongeye kugaruka kuva yakora registration banyinjiza mu kigo muri 1997 ntabwo yongeye kugaruka mu kigo mama we bwo uri kumva ntabwo muzi sindanamubona bishaka kuvuga ngo byaje gutinda nyine nahise mba umwana w'ikigo umwana w'ikigo icyo kigo kige Enoki kuko nawe yakomeje aza mu kigo cyane niyo mpamvu namenye izina rye ngo watumye mbicyambu cyo kuza mu kigo wa mushoferi
wa mushoferi akoraga amwo enije nyine y'abanyamahanga we naje kumumenya ariko niyaje gutinda ku isi nyine apfuye muri 2003 yaje yapfuye muri 2003 nge narageze mu 1998 gutyo mfite nyine mu kigo akimara gupfa nyine barabimbwenge noke yapfuye nyenda vati nakundi mitamba umwana w'ikigo gutyo ikigo hashize umwaka muri 2004 baragisenya twimurirwa mu kindi niki ikigo mwabagamo twabaga mu kigo bitaga Amidor ahagana he cyabaga mu Rugarama cicicero mu Rugarama Nyarugenge Nyarugenge muri Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo yego icyo kigo niho cyari kiri icyo kigo ninjemo bwa mbere niho cyagiteretse muri iyo myaka ni cyarerwaga n'umugore w'umusilamu bitaga Nyirabuhake Mariam ni nawe wananyakiriye ni nawe n'izi saha naka yumakura karayanyima ni nawe wa mukecuru tubwira wa mukecuru ni nawe kuri izi saha naka yumakura karayanyima Nyirabuhake Mariam niwe uri kumva iki kiganiro gira icyo ukora uri umubyeyi mukuru gira icyo ukora pe tutarajya no mu bindi ibyo ari byo byose Samuel akeneye ubuzima akeneye kubaho akeneye kumenya umuryango we kandi urawuzi urawubitse twekomeze Samuel no kugeza kuri izi saha Mariam akurikirana n'ibiganiro inkuru yanjye arikurikirana kwa Saba akabikurikirana Facebook akayibaho WhatsApp akayibaho na bintu byose atabaho kandi byose arabikurikirana byose ndakeka yuko n'iki kiganiro aragira umutima pe yego ni byaje gutinda ikigo baje kugisenya icyo nari nagiyemo bitaga Midor bagisenye twimurirwa mu kindi kigo kuko icyo ngicyo kitari cyujuje ibyangombwa twimurirwa mu kindi twimuriwe mu kindi nacyo baragisenye nza mu kindi hano i Kigali kuko icyo cyabaga mu ntara twimurirwa i Kigali twimuriye i Kigali njye nakomeje nkazansura mukecuru uyu nguyu Mariam akambwira ati se kujya udataha iwanyu uzajya ukomeza mu bigo kudataha iwanyu bite byawe kudataha nubwo ati se mama wambabare ukahambwira koko agahita ruca karumera agahita ceceka agahita garuca karumira agahita namva n'imbere akigendera bikomeza gutyo nyuma yaho nibwo yaje kumbwira ati nkomeza kumutitiriza n'ubu ngubu guhera 2011 kugeza 2023 ubu ngubu turacyavugana n'ubundi ambwira ubona adashaka kwavuga none ejo ubundi nawe mpamagara arambwira ati ho arambwira ati rwose ibi bintu nuzongiye kubimbwiraho yego nuzongiye kumbwira kubyekeye ni ibintu ahita nankupa none narongiye na mu telefone mu minsi ibiri ikurikiyeho ahita arambaza ngo urinde ndamubwira ati ni Samuel ahita nkupa mbese nagishaka kumvugisha nagishaka kumva inkuru nk'iyo ngiyo nyimuganirizaho si nibyo gusa niyo yumvisha umwana twabanye mu kigo ngo yabonye umuryango ubona agize agahinda kenshi cyane nk'umuntu wajya ngo inka ye yaguye mu mukoki cyangwa iki iyo yumvisha umuntu wabonye umuryango mu bana twabanye arababara cyane amera nk'uwapfushije imfura nago bashaka kumva yuko natwe twagira imiryango basi ngo tu ntabwo ugeze wibwira n'ubuyobozi ubuyobozi ikirego baragitanze kijya muri RIB ariko sinzi nimba RIB ibintu byayo bigenza gahoro bagitanze 2022 ibintu rero sinzi ukuntu RIB ivuga icyo wibwita kugira ngo wabwiye ko Mariam aza ababyeyi bawe ariko adashaka kubakubwira ngo history yabo bari twe twagihagurukije mu kirego cyose cy'abana bose muri rusange kuko bose bafite iki kibazo gikomeye cyane kimeze nk'icyo ngicyo noneho be bagihagurukije mu rwego rw'abana bose bakigeza muri RIB RIB nimba mu gukora investigation bigenza gahoro kishaka kuba kimaze nk'umwaka imyaka ibiri kitara wenda bacyari muri gahunda zabo ubonye abana bafite icyo kibazo kimeze nk'aho babuze imiryango kandi bakayibura ubuheruheru mu buryo butumvikana ni abana baje mu kigo guhera 1994 kugera 1998 ndi mu bana
ndi umwana wa nyuma waje 98 abandi bo nabaje muri 2002 2003 abo bana baje 1994 kugeza 98 nabantu babazanaga yare ubushobozi bubuze agahita muzana nko mu kigo akavuga ati wamfashirije umwana rero uko nguko babinjizagamo ugasanga umwazanye wenda na mukuru we ugasanga umwazanye na nyirasenge ugasanga umwazanywe wenda na nande bakabazana gutyo mu kigo ubonye abana beshi cyane baje muri iyo myaka na ubwiwe aba bafite ubusobanuro bwa kavati wazanywe na kanaka ariko naga bashaka kubivuga nabashaka kubivugaho niyo nabimubwiye itarakara ahita kubwira ati mufite leta ari izajya ibamenye ngiye icyo nakoze ngo yari ukubaramira ngo byararangiye niyo namubwiye kubyimiryango ahita kuvuga ati nawe ugomba kwifondera uwawe kavuga ati se ko nibyo kumenya umuryango wacu ari ingenzi nabyo wazabitubwiye kuki numvise ukunda kumwita mama nyine ni mu rwego ne kumwuba no kumwubaha no kugira nyine ubushaka inka ryama nkayo niwo gushaka inzira yo kugira ngo basambwire ibyanjye nuko ni muri ubwo buryo dukoresha mama nyine nubwo yatabyaye ariko yatureze dukoresha mama yego ariko mu kwiza muri izi saha turababaye abana bose yareze kugira n'izi saha ku buryo umwana avuga ataramutsapfuye abana benshi ni bavane ngo nago bajyayo kuko nagasijya bikigari yagiye kaduha abana benshi ni bavuga yuko batajyara mu sana majepfo ikaduha ni muri za Nyamagabe ikongoro ngo majepfo Nyamagabe ni muri ubwo buryo kubera yababaniye nabi ufite nimero de telefone naka kandi ndayifite mfite nari kodeze nyinshi cyane n'ese ugaritse tukamamagara muri iki kiganiro nta kibazo teganye kashire unoze telefone yanjye yandikire hano muri iki telefone cyanjye ubundi tumuhamagare byaba ari byiza kurusha byaba byiza wenda nanjye nkamuvugisha 07 akira zishyiremo hano si ngombwa kuzivuga imari mbwira 07 68 68 58 6 4 6 4 Ari ni Samuel wikunda Samuel witwaga yari yaranyise Mustafa nyigiza mu kigo na cyose duhindura nimero ntabwo iriho nimero ntabwo iriho nimero ntabwo iriho mbwira wenda wibukanze umwe mutuye na papa kugira ngo niba mama ari kukumva niba papa ari kukumva abone ko wakuze wenda abe yanakumenya nyenyeka yuko ari nko muri Kicukiro ariko ntago ndahamenya ari muri Kicukiro kuko ntago twagenze urugendo rurerure gusa ni muri Kigali kuko ntago twagenze urugendo rurerure tujya ku kigo hari mu Rugarama twagenze umuhanda w'igitaka gusa kuko niyo yari ihari n'amaguru ntimwateze uko byuka ntago twagiye na moto ya Enoke papa yagiye aneruye Enoke atwaye moto nyine tugenda ku kigo yego ariko ntago hari cyane ntago twari tuvuya mbye byose ni nko muri Kicukiro ariko ntago nkuru hariho ariko mu bigaragara byose ni nko muri Kicukiro ari udufoto ufite ukiri umwana udufoto ni mucecuru dufite uwo Mariamu ni udufite ariko nago amukoraho ni foto ni nimwe kari niwo musura na foto amukuraho abavuga ati ushaka kurikoresha uri gushaka umuryango niyo ugiye kumusura nago amukoraho ni foto ashaka kuyikwereka gutya yifashe ngo dore ifoto yawe ariko nago ayimukura wigeze uyibona iyawe se nago nigeze nyibona najya ashaka no kuyerekana akura zifite urabizi ndazifite kuko twarafotorwaga cyane kuko nageze mu kigo ari ikigo kirimo abana bato
twarafotorwaga n'abashyitsi bakazaga fotora nawe ubwe akabika amafoto amwe namwe ubonye nubwo ashaje yagiye mu buzima busanzwe yafashe ibyo bise ibiranga umwana wese yaba ari amadokima yaba ari amafoto byose ahita amera nk'ubitsimba arabihisha byose arabihisha kuko njyewe nyigira mu kigo yaduko twabanje tuba mu Rugarama ikigo kirongera kimuka kabusunzu byose twarafotorwaga kwasubiye uko ndikubyumva papa wego ntabwo kugurishije ntago mbizi ntago mbizi ako nyeka yuko ngiye mu kujya mu kigo kuko yarasanzwe ari umucuruza acuruza boutique anazwi nange nari muzi nuko nageze mu kigo n'abana benshi n'ikindi aryibagiwe ako ari umuntu uzwi bakava ati genda uje kugura kwa boutique kwa kanaka izina rye ntago ryibuka ntago nyiryibuka yari boutique yo muri quartier yarasanzwe ari umucuruzi nyine muri quartier nyeka no kwinjira mu kigo harabayemo n'amafaranga simbizi izo process izo deal zose kugira ngo bazijyemo ikintu cy'ambere reka turebe kino kintu niba uwo mukecuru wakwakire muri icyo kigo cyabagamo abana b'impfubyi adashaka kukubwira umuryango wawe kandi azi papa wawe azi nabo mu muryango wa papa wawe azi na mama wawe papa wawe akaba atarigeze yongera kugaruka kukureba habwigeze agaruka ntabwo yagarutse kuva icyo gihe gutanga muri 1997 ntabwigeze agaruka ntabwo yagarutse barinze bagisenya atagarutse tujya mu kindi kigo wakomeje kurira kwa kundi se nyigera mu kigo nibwo narize ubwo arize cyo kubera gutandukana na papa yaragiye aranyandikisha nyine akora registration database zose azitanga mu kigo arangije kuzitanga mu kigo ahitamera nk'utaha ngiye niriwe umunsi wose ndira ndi kumva yuko nyigera mu kigo bwa mbere narariraga cyane nararize cyane cyane kuko icya mbere cyo nari mbuze na papa yari yagiye na mama yari yaragiye mama nawe yari yaragiye no niho ngeze mu bana nazi umunsi wose niriwe ndira na nijoro naraye ndira nyeka yuko ninjoro nyigera muri icyo kigo umunsi twari bari ubugari n'isombi ubugari n'isombi ni na mukecuru nyiri kigo abungaburiye abungaburira n'ubundi ndi kurira narariraga akangaburira ariko nkarira akangaburira nari muto ndi narira cyane aravanga abana bato bazi babagaburiye mbona nanjye banzanyemo ndarira arangaburira ni nubwa mbere ndi ubugari pe numvaga ari ibintu bitasobanutse numva n'amarira menshi ako ko bwije no kubyenge ndamenyera mu kigo mita mbo umwana w'ikigo gutyo ikindi kigaragaza yuko adashobora kuhambwira ejo wundi yabwiye umuntu aramubwira ngo nguriya mwana keretse mama we nahaguruka akamushaka akamubona ubundi nagazigera babona keretse namushaka akamwibonera mita mvuga ati bino bintu byabaye agushatse akambona urumva papa atarakugurishije simbizi uburyo byagenze ntago nzi uburyo byagenze ayo masezerano basinyanye simbizi ntago nzi kugira ngo gushyire mu kigo cy'impfubyi utari impfubyi yabibwiye umuntu uwo muntu nawe arabimbwira birangira gutyo kandi Mariamu ari mu bantu nateje abantu benshi namuteje n'inshuti ze za hafi uwo bitaga Sanzaboganwa Strato yabaye umuyobozi muri guverinoma yari inshuti ye cyane nagiye iwe mutekereza ikibazo uko kimeze kugira ngo nawe akingiremo ndebe yuko basi byarangira amahoro nataha yanga kumubwira Sanzaboganwa Strato arambwira ati yanze kumbwira amazina witwaga nayo ngayo menya ari aya ngayo kuko ntabwo yigeze ahinduka witwaga Samuel uwikunda nka mama wahari ntabwo wenda yigeze gushakisha hari igihe umuntu ashakisha umuntu ariko akabura hahera mama imwe ari mubanye neza ntabwo mbizi ngiye uko mbyibuka kera nibayo ibyo nibuka nyibayo nuko twajyanaga mu rusengero ngewe papa na mama ndakana gato akanyicaza hagati mu rusengero hagati yabo bicaye imbere ko twakunda kujya gusenga twakuze dusenga nyuma baza gutandukana satani ni mubi nyine byaje kunyuramo bahita batandukana umugabo asigirana umwana
kuburyo utibuka ngo papa yitwaga gutya mama yitwaga gutya nago nabyibuka na nyiri umwana buri kumva nayo marira ku impamvu nageraga cyane umwana w'imyaka 3 cyangwa 4 ni wa mwana ubukikurura kuri kuri mama we cyane buri kumva kumubura nahise ngira nahise ndi montagne nyine ngira marira menshi cyane ni muri ubwo buryo nyine washenguye gute Samuel washenguye umutima washengutse gute washe kubona ko rikona papa gutaye mu kigo akuzika byite gutyo kuko ntiyagarutse kureba nako yagarutse kundeba mama nawe yarabataye gutana na papa kandi si ukuvuga yuko yarabuze ubushobozi bwo kubataza kundeba umuntu wari umucuruzi kandi nkaba nari umwana umwe na wundi mwana ketse niba bari ababyenge nabazi ariko nari umwana umwe mu rugo ari ngi uhari mbona ndi ngenyine nabagerageza kunangiza garden kugira ngo nisange mu buzima butarimo mama abona nibyashoboka afata umwanzuro umeze gutyo ni muri ubwo buryo nyine mariamu namuteje abantu benshi nkuko nandi kubwira namuteje n'undi muka Enoke umugore wa Enoke uriya nyine wakuraga ONG y'abanyamahanga yakoraga nka Croix Rouge ifasha abantu nyine bagize ihungabana rya genocide cyane cyane kubana umugore witwaje guhura arambwira ati nyine umugabo wanjye nubwo yakoraga akazi na makuru menshi cyane yamerezaga ku kazi akora wendi yaba nari inkozi nanjye nari kukugezayo ndamubwira ati se nimba bitabashije gushoboka yuko utanzi ni wabicyambu cyo kugira ngo basi ungire no kwa Maria muwo nyiri kigo ubwo wamukonveka cyangwa wamukonvisa akaba yakubwira umuryango wanjye yambwiye ati meza nimere ngerageze maramu baravugana bavugana biganiro yo kugirana yarangiye amubwiye nabi ahita ambwira ati uramukecu wavuga nabi yewe yahise nankupa nashaka no kumvugisha gusa icyo nkubwiye cyo avuga nabi urumva atakuguze ntako mbizi umukecu wenda kugira ngo ucuruze ku banyamahanga ubonye na reaction cyangwa n'uburyo yareragamo abana yareraga nk'umuntu udafite umuhamagaro wabyo na umuhamagaro wabyo yari ari muri like yafataga yari ari nko muri business nanjye nicujije impamvu hari igihe wicuza impamvu nabwo wagiye mu kigo ukabona nawe siwe wahijyanye ubwo kuko nubundi twabayeho nubundi mu kigo nubwo twaje kugera nageze muri icyo kigo nagezemo nsanga nubundi ubuzima ni ikibazo burakomeye cyane no kurya rukusyazi amakara ariko ugiye gucuruza ibyuma twaranasyazi cyane kandi twari dufite abaterankunga benshi dufite pamu dufite seresi dufite bankoro ibyo byose byagemaga ibyo kurya ko byari bitangaje ko mu kigo twaburaga ibyo kurya kaba mayibo mu mahanga tukajya kujya ibiryo byo mu kimoteri bishaka kuvuga byabaye ngombwa yuko umutima yari afite nago yari wukorera nago yari wukorera yari gushaka indamu amafaranga cyane iho ataranabyaye nkibaza ati se yabikoreraga iki yaraye guhigira ndi ariko ngo yagira ngo umuryango we ngo uzamusazishe neza ari nabo bamuvanye Kigali bamujyana ikaduha mu rwego rwo kumuhungisha abana ngo abana bataza bamutera bakamubaza byinshi bahisamo ujyana he bamuvanda Kigali bamujyana ikaduha abanza ba muri apartment kugeza n'izi saha ngo yagiye mu buzima busanzwe nyine ariko ngafite amazi Kigali akodeshwa yanze kuya business ari muri business ani Kigali afite amazi akodeshwa ariko yagiye kubikaduha mu rwego rwo kugira ngo yirinde stress z'abana yareze ni muri ubwo buryo ikintu nayikubajije kerekeye n'agahinda mu mutima wumva umeze gutitekeje ibi byose mu mutima nyine na mutima biba bikomeye cyane biri muri bya bintu ushaka gutekerezaho no kuryama gusinzire bikanga mfite mama ukavuga ati mfite mama mfite papa mfite umuryango wanjye ariko nago nzaho bari nuhazi nashaka kuhavuga nashaka no kunabimubwiraho mbese ameze nk'uwakwisha uhagaze ni nko kukwica uhagaze uwo mukecu ntabwo amubaje si waranguze wanguza ngahe nago ibyo nago nigeze mbimubaza gusa aho ndamubwira ati nubundi kubaho k'umuntu ni ku mugambi w'Imana
nimba ukora ibintu nk'ibi ngibi umenye yuko nawe iherezo ryawe rizaba ribi na bwami bw'ijuru uzabona niyo waba usari ibipindi bingahe amaswari yawe yose ni ubusa ndanabimubwira kuri kamera nimba zanambona amaswari yo yose zahinduka ubusa ibaza ariko gufata abantu ukabagura gufata abana ukabarindagiza mu buzima ubu abana bose birwa bamushakaho umuryango abana bose ninge umubasha kumutesha umutwe cyane nkanamubwiza n'ukuri nkamuhereza verite ariko n'ubundi birangira n'ubundi atavuze nyeka yuko azarindana anapfa akava mu mubiri atanabivuze njye uko namubonye n'umutima afite menyaza najya no kuva mu mubiri azabanza akabitwika byose biranga abana agahita akabona gupfa kuko nabonye afite umutima udasanzwe ujibona keshi cyane abantu bakuze iyo bashaje gihe kinini biyegereza Imana bagashaka Imana cyane kuko baba babona n'ubundi iminsi iri kubajyana bavuga ati basi mfe gupfira mu Mana mfe kwihuza n'Imana n'iherezo ryanjye rizabe ryiza ariko we arasari arasenga ariko afite undi mutima utewe ubwoba ukibaza ati se uyu muntu nazarimbuka natwe nicyo kibazo tuba tugira twibaza ati se uyu muntu aramutse apfuye afitanye ibibazo n'abana yareze bingana gutya byaba bimaze iki byaba bimaze iki ko byabigaragara nk'aho yabarimbutse ni muri ubwo buryo twaramwinginze twararushye njye narateze njya nikaduha yambwiye ati we byawe birahari uzaze mbikwereke ndatega mvikaduha n'urugendo rurerure ufite icyizere ndavuga ati ngiye kubona umuryango ndaseka cyane ndishima ndavuga ati ngiye ndatashye nibwo ngezeyo mukecuru ambani bamba twarinze tuhava nimugoroba nta kintu atubwiye umujinya niwe kwisha samu waranyishe nyine ndihangana nyine ndatuza gusaho nyine umuntu abasha no kubyakira ariko ni ibintu ni ikintu mu buzima kuba imfubyi udasanzwe uri imfubyi cyangwa utazi ko bapfuye urakamenye ko bapfuye banarangiye nawe ubizi neza ukamenya ko uri gufunda ubuzima bwawe we wenyine ariko kuba uzi ko bariho utazi aho bari tazi niba ufite abandi bavandimwe ni ibintu bikuryamye tazi niba ufite nyogosenge ni ibintu uryama nunasinziye ukumva we mu mutima wawe ukumva umeze nk'aho bikubereye nk'ikibuye ni ibintu bigoye cyane kandi mukecuru ntago ari biyebo kubivuga mbese ni ibintu bigoye cyane ndese mbwira nyuma kuva mu kigo waje kuba hehe twagiye mu buzima busanzwe ubu n'ubu ndi mu buzima busanzwe ari famiye kwa dogusese oya nyine umera nk'abandi bose bashakisha ukodesha se ugakora amafaranga wabonye akazi nyine muri ibyo bigo twabayemo twagerageje no kwiga turangiza amasegonderi n'ubwo segonderi kugeza kuri izi saha itakwambutse umutaru ariko ibasha no gutuma uba intelektuweli nyine ujijuka ubasha no gushakisha no mu bindi bintu ni muri ubwo buryo nyine natwe nyine turashakisha mu buzima busanzwe tukabasha gukodesha nta muryango ugeze ubamo sibyo kwa papa no mu kigo cy'imfubyi na handi ni kwa papa no mu kigo cy'imfubyi uvuye mu kigo cy'imfubyi ufite imyaka ingahe mvuyemo ejo bundi 2016 hari hakiriho ibigo by'imfubyi ibyo bikiriho yego nibwo njye nakivuyemo yego ngenda mu buzima busanzwe wari hehe hani Kigali nanone nari Kigali nicyo nibwo navuyemo ni muri ubwo buryo nyine hanze igikigo se wabayeho birakunda hanze ikigo nyine iyo kiva mu kigo cyane ugerageza kwisanisha n'abandi kagerageza kuko umwana wabaye mu kigo yageze hanze abasha kwisanisha n'abandi agashaka kugira ubushuti cyane gukireye inshuti cyane
ko cyane ubuziranye n'abana bo mu kigo gusa ugeze hanze mu buzima busanzwe ugerageza gukereya inshuti cyane kamenya kongera kubana ku buryo izo nshuti nizo zikwigisha ubuzima busanzwe bukaguha n'icyerekezo cy'ubuzima hari zivamo iziguhereza connection y'akazi hari izikwigisha nyine ubuzima busanzwe ni muri ubwo buryo nawe ukabasha kubaho ugakodesha ukarya gutyo no kubuzima bumeze ubusubayeho gutufuta akazi akazi kanjye kameze nk'akagaze ariko naringa afite biba ngombwa ko bagabanya abakozi nyine nanjye ngendamo ariko nivuba ntabwo bimaze ntabwo umaze igihe utuye he sungo ungenuye kagugu niho ntuye yego akuzi ko nakomeje kubona ubusanzwe umuntu witwa muri Dahabi Irene igice cyo hejuru amaso impamvu hari abavuga ngo nsanga Tom Close aravuga ngo nsanga Dani Nanone bakavuga ngo nsa na Murindahabi neza abantu benshi bavuga yuko nsa n'abantu benshi gusa iyo babwiye ngo nsanga abantu benshi ntabwo binkurura cyane cyangwa binangire kuko ngo yembashe nyine kubyakira nyine gutyo abantu barasa na n'icyo bahuriyeho hari n'umuntu akubwira ngo urasa nk'umuntu ngo iwacu kagwira hano mu ntara ndakakubwira ngo urasa nk'umuntu w'iwacu gutyo ariko nago uko umuntu abikubwiye byose byaza bigukurura cyane ngo uhite ugenda nyine uya igare cyangwa bigutesha umurongo nyine urindira Imana gusa ko ari izakora ibyayo ariko wumve yuko turababaye abantu badafite origine barababaye cyane pe barababaye ahanze amafondasiyo mbamo y'abana batagira imiryango n'ababyeyi babuze abana babo hari amafondasiyo ngiye mbamo ariko barababaye niyo muri kuvugana cyane bawumva nyine afite agahinda ku mutima bishaka kuvuga ngo nyine iki gihugu cyagujije ishyano abantu benshi cyane babigiramo ibibazo byinshi ni muri ubwo buryo nyine ko urasanga n'ubundi hari abandi muri kote yabo n'ubundi bameze nka Mariyamu banga kuvuga imiryango y'abana ugasanga nyine ubuhamya buragenda bumera nk'aho buhura ugasanga umuntu yadabuswe n'umuntu umuntu azi papa we na mama we cyangwa azindi urupfu rwabo cyangwa azina story zabo akanga kubibwira umwana ayo nama yubera tutamenya yariyo kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo kuko nk'iyo uhuye n'umwana turi muri fondasi imwe hari igihe akubwira ngo njyewe iwacu harahari ariko si imazi ariko umuntu wa nyadabusi arahazi kandi ntabwo abashaka kubivugaho ni muri ubwo buryo nyamara yamunyene yanyakiriye papa anyegereza mu kigo anandika umwana ananika n'aturutse na nyina aramwandika akamubwira ati uyu mwana nawe wemere kumuha nicyo kintu kugeza n'izi saha agomba kuba mu kigo byiteka simbizi nta mafaranga ugize ubona papa bamuha ntabyo nari nyiri umwana uri kumva nimba Enoka ahagaze hariya kuko urumva byanze bikunze barabacuruje amafaranga mu kigo babahaga mwebwe na kintu mwabonaga ababyeyi bigize bongera kugaruka ngenyeka yuko abana mbere binjiraga mu kigo yabaga ari nka diro bakinnye umwana bakamwinjiza gutyo kuko ubonye mwuno mubyeyi twakomeje tuvuga Mariyamu hari umwana bitaga Gerard ubundi twari twakuze tumwita Kazungu ubwo nyine yaje mu kigo akira umwana azanywemo nabwo n'umuntu umukecuru aragenda aramuhimbira story aravuga ngo uyu mwana yazanywe agenda muhimbira story amubwira ati uyu mwana naramutoraguye n'umwana abyawe n'interahamwe itera umukobwa nyina aramuta kandi umwana yarazanywe n'iki n'umuntu mu kigo amuzi umva story rero birangira uwamuzanye mu kigo umuryango wamuzanye mu kigo batangiye kuza bashakisha mukecuru muri za 2010 na kangahe ngo wa mwana twagwaye ari hehe
umucacura ahita ababwira ati twaguye umwana bita kazungu ese wa mwana riheshe umucacura ajya gutya abapfunyikira ikibiri babiri aba bakubisa umwana bita nshuti nshuti we yari agakara avuga ati n'uyu kazungu ngese kumuduhaye umwana w'igikara byagenze gute ngo yakoze kwa kunda abana bakiri bato hagiye bari inzobe bakora bakabubukara aba bakubisa umugisha wa kazungu ubugiyemo nshuti utaragenda aba mu muryango wa kazungu n'uyu munsi se byaje gusobanuka umuryango wa kazungu waje kuvuga ati se ko umwana tumushidikanyaho cyane ko tubona uyu mwana ari agakara umwana ko tubona ameze nk'umwaha atari uwacu kandi mu Rwanda tukaba twumvaye ko haje za DNR zipima abantu zigatanga ibisubizo nyabyo bizima twamupimishije ubwo bamupimishije basangana na karemangingo na n'urwara baburiye na somewhere rana setse kwicu uri kumva basangana akantu naka na gato bahuriye nibwo yewe tamenye ko mucecura bapfunyikiye kibiri bibiri ubwo nibwo baje gushaka kazungu nyine basanga kazungu arahari nyuma yaho baranamupimisha asanga ibisubizo birahura niwe mucecura aravuga ngo nubwo ngo akunda kuvangura muryango nshuti ne namwoherejemo ngo nuwe umucecu niko akunda kuvuga ahita avanga riri anishyari ngo yari yagize niko akunda kuvuga yego ngo ni ishyari ngo uriya mwana yatunzwe n'ishyari umucecuru wacu nyine sinzi ukuntu ateye afite umutima umeze ukuntu simbizi njyewe mwihagaje akubereye mukase menya yakuzengereza ubwo nyine byabaye ngombwa yuko kazungu nyine abona umuryango bameze neza arishimye ariko umucecu yasigaranye igikomere ku mutima kuko yabonye afite umutima umeze nk'igiheri nyine nk'igisibi kubera kazungu kubona umuryango nyuma yaho naramubwiye ati umwana bita Beretira nawe yabonye umuryango ngo re wabubonye gute arababara cyane ndavuga ati se gute umuntu ikintu nk'icyo nk'umuntu w'umubyeyi akaba yakishimira ko umwana abonye umuryango ariko we yarababaye cyane bivuga yuko n'abandi bari inyuma nta nubwo ashobora ntagashobora ni umubyeyi ufite umutima umeze ukuntu gusa Imana izajya imworoherereza simbizi atihannye yazarimbuka cyane atihannye yazarimbuka nanjye njya nsenga Imana nkavuga ati Imana uno mukecuru aka gahinda yaduteje natazihana uzamurimbure kuko njye iyo tuganira igihe kinini ntabwo mbona ibitotsi niyo ndyamye nka ntamutekerezaho gato ibitotsi mpita mbibura umucecuru rwose yameze nk'aha nkuru agatuza ko nkura n'umutima afite umutima uteye ubwoba kandi biriya byose si byiza ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza abaye nk'inyamaswa rwose ntabwo ari byiza n'ubwa mbere nageze mu kigo njyewe nari naravuze ati wenda kuko ngeze mu kigo nkamenyana n'abana nkikigera muri icyo kigo wenda ubuzima bugiye kuba bwiza ngiye kubana n'abandi bana n'iki aho nagezemo mbona ibintu bitandukanye ni n'ubwa mbere nabonye nabaye muri icyo kigo umwana akazajya apfa akazashyingurwa n'umuntu umwe pe navuga ati abantu kuki ubundi mu busanzwe iyo umuntu apfuye ubona abantu haza abantu benshi buba ari nko kujugunya yabaga ari nko kujugunya nari naravuze ati Imana uzambabarire njyewe sinzapfire muri iki kigo twagiraga irimbi ry'ikigo ryari riri ahantu iyo umuntu yapfaga bajyaga gucukura ku manywa akaza kumujyana nka saa kumi n'imwe saa moya saa kumi n'ebyiri saa moya akajya kumushyingura nyuma yaho abona mu kigo nyine bigaragara nabi nibwo yatangiye kuzajya bashyingura mu Rugarama iwabo wa twese niko bahita nabwo bakaza bajya gucukura nka saa kumi n'ebyiri saa moya akaba aribwo bajyana gushyingura umuntu umwe nyine mukecuru nyine yari afite umutima umeze nk'uwa kinyamaswa simbizi keretse umwana umwe abana babiri nibo bashyinguwe byemewe n'amategeko nkabona haje n'abantu umwana bitaga Salehe n'umwana bitaga Kamili barapfuye nabo haza abantu benshi ko aba barapfuye haza abantu benshi ariko umve yuko ni umutima kinyamaswa ngiye ntago
gusa mu buzima busanzwe ndi umuntu wishima cyane biranagaragara gusa iyo ntekereje umukecuru ahita nkura umutima gahita ibyishimo bigahita bibura nese mbwira wa mugana uko nkubona nuko wiganirira inkuru yawe uri kwivugana n'umutima mwiza uri kwivugana n'ubuzima you know pite uri kutarizwa n'ababyeyi ko arizwa inspiration ngewe nazikuye mu gusenga ntago nakubwira ngo naragiye nyine ndabitoragura buryo isenze imana ikoroshya umutima ibibazo byose bigucamo kumva yuko nibizarangira kumva yuko ejo hari ubuzima kubera imana byose tubijyana mu kwizera nyine bikakoroshya umutima niyo nahura n'abantu basenga cyangwa ukabifatanya no gusenga birakoroshya wabona hari n'igihe usanga keshane ngiye nagiye muri sosiyete icyatumye n'ubundi nabwo noroha mera nk'ubyoroshya cyane nkisanisha nabyo ejo hura n'umuntu ufite umubyeyi kabona afite ibibazo byinshi kabona naho utangiye kumusabira yego kajya kubona wenda bamusoye mu nzu kajya kubona ararwaye hari kajya kubona ararwaye n'abana na bushobozi abana cyangwa asanga umubyeyi abyaye abana bose babimihanda kubona nyine nta buzima ko ari abantu bakodesheje mbere ya jenoside n'ubu bagikodesha nyine hari abantu babayeho kwigisha abandi ubuzima nubwo njye mba mbona nanjye narahuye n'ibikomeye hari n'abo nanjye mba mbona banafite n'ababyeyi ariko ukajya kubona ubuzima bwabo nidanje buri hasi mwumva n'ibibazo bikomeye reka tugane ku musozo birashoboka ko wenda nka mama wawe niba akiriho yabonye ikintu kiganiro birashoboka niba ari papa wawe nabyo yabonye ikintu kiganiro suga mugiye mu itangazamakuru bwa mbere nagiyemo nca ku isimbi ariko kuko nari na kintu naduke nari ndi kuvuga natwe nari mfite n'utuduke natwe nari mfite mariya mwe yamaye ubuhamya bw'igicupiri arambwira ngo watoraguye mu kagarama mu mpunzi nyinshi ze ziguhungirayo aba ari ibyo mekeraho njya kwa Sabe rero nawe mbimuhereza gutyo ariko uko nsenga Imana ndasavuga ati se Mana wazamaye basi ukanyibutsa urugendo rwanjye rw'ubuzima bwanjye bwa kera biraza bigenda biza ngenda nibuka uburyo nagiye mu kigo ndi kuri moto papa neruye ngenda nibuka byose uburyo papa wanjye nyine kera umuryango wari mwiza ibintu byose ngenda mbyibuka uburyo mu rugo twe dufite botike ngenda nibuka utuntu twinshi dutandukanye mu by'ukuri urumva ishusho ko bari barababyeyi bawe ureye ari papa n'undi akaba mama kuko Mariamu yagerageje muri 2022 mu kwezi kwa mbere yambwiye ati we waje mu kigo kuri propaganda za mama wawe na papa wawe avati njyewe papa na mama barakuzanye ndakuramira ariko njye icyo nemeye neza nuko nemeye ko mama wanjye atari byo ashaka ko ari papa wanzanye ariko ntabwo ari mama bya papa byanabyibuka ko mama nta nubwo muheruka papa winda nabyibuka naza nanerwe ndabyibuka nice kuri moto ndabyibuka barababyeyi bawe rero bivuga yuko njyewe nageze mu 1998 gutyo nibwo nageze mwavuga ati se buse ko papa yanzanye mu kigo ntiyagaruka no kundeba njye naketse ko yaba yarapfuye nabyo birashoboka hajya umuntu azana umwana mu kigo akaba yanapfa ubuzima bwe bukarangira marama agahita abihekeraho agahita avuga ati umwana nta n'uwo nshaka kumubwira uri kumva ni muri ubwo niyo mpamvu yanavuze ati wowe mama wawe naza kugushaka akakubona yabibwiye umuntu ariko njye ntiyabimbwiye nibwo uzamubona nibwo uzabona umuryango urawufite ariko mama we nahaguruka akaza kugushakisha nibwo uzabona cyo ndi namwandikiye na mesaje ndamubwira ati noneho ndahagurutse ndi guseka namwandikiye mesaje ndi guseka ndamubwira ati noneho ndahagurutse ngiye gushaka mama byakubitanye yarayisomye yaje kuyisoma ahita ampamagara byihuse ampamagaye bikubita nayo yuko nindi gutelefonana n'undi muntu ubwo sinabasha kumufata nyine ariko yahise amera nk'aho bimukanguye yafata umwana arahagurutse agiye gushaka nyina
bita bimukangura ahita mera nk'umamagaye ariko umve yuko ni umukecuru utari mwiza ni umukecuru wanganisha abana abana bafite imiryango kugeza kuri izi saha twabanye mu kigo nubo bameze nk'aho ari inshuti za mukecuru niyo tatumeze nk'abahangana mukecuru ashaka kugera ku mwana umwe akavuga ati uramwana n'umugome n'umutindi n'igikenya uriya mwana ashaka kwicura ubuzima hari umunsi nigeze mfata telefone hano umwana umwe yansuye mu twabanye bitaga Jarudi telefona mukecuru yambwiye ati muraho neza mama wacu ava ati muraho neza amakuru ni meza turashima Imana ariko nsubiza ndamubwiye ati nagize amahirwe yo Jarudi yansuye nagize amahirwe Jarudi yansuye z'ukuntu mukecuru yese ava ati yo yagusuye ni byiza di mume tuvugane yego yamubwiye ati Jarudi egera hirya yo yo Samuel tuvugane Jarudi yangumye imbere yavuze tu umwana ni igikenya ni umuntu mubi ashaka kukwangiriza ubuzima ashaka kukuvutsa ubuzima ngo uwo muryango urimo ntagari uw'iwanyu mbese anuka ibintu byinshi byinshi ndavuga ati mbega umukecuru nyuma yaho nibwo yaje kumbwira baranje kuvugana yahise ameza telefone ndavuga ati yo ngurakoze cyane ahita ahindura ururimi ndamubwira ngo urakoze cyane urakoze kumuma yagusuye disi yo Imana ishimwe mpita mvuga ati mbega umukecuru nanjye mba nirinda kumwereka ko ndabimenye ariko afite umutima umeze ukuntu ntabaho mushaka kuvugana neza ku ruhande agahita kuvuga ati ubu njye ntabwo namusura ndi njyenyine ntabwo namusura umuntu ushaka kuba ufite umutima mubi akanawerekana cyangwa akaba buryo umuntu akwanga wirinda kumwereka yuko ubizi ubihekeraho mukabigenderaho abanyarwanda bo tubanabizi cyane ushaka kubigenderaho mukanaseka mukanavugana pisitu bikarangira ntakundi nibwo ubuzima Samuel n'ukuri ndakwifuriza gukomera icyo nicyo cyambenye kukubwira ikindi nkwifuriza ni ukomera kino kiganiro ubona umubyeyi wawe cyangwa ababyeyi bawe cyangwa umuryango wawe umubona ukawukeka ko hari umwana wenda mu muryango mwabuze tubyite gutyo birashoboka wenda mwarimu muzi gutyo sitori ku mwizi mu muryango mumuhamagare kuri nimero ze ikindi kirenze kuri ibyo ngibyo abantu navuga ngo mufatane n'aba bana mwikaye Samuel ikintu cyiza nagukundiye urakomeye icyo ni icya mbere ukomeze ukomerere ufite umutima mwiza mu bigaragara wagutse niyo umuntu avuga buryo ubona icyo aricyo komera wikomere ikindi duhe nimero telefone yawe ku muntu wifuza kuguhamagara kukurangira umuryango wawe nizere ko utaha uzamuhamagara umbwira ko wabonye umuryango niweza kwishyura gutyo ndanaza kwishyura ariko nyina 078 iminani ibiri 72 0809 ni ingiyi mfite niyo ngiyi ufite ariko mfite n'iminani itatu oya mfite iherwa na 65 ngewe 65 mfite iyo niyo yiri iyi minani ibiri niyo nkunda gukoresha cyane yaba ari kuri WhatsApp kuri Instagram kuri byose iboneka cyane kuri website ku bintu byanjye byose reka rero dusoze ikiganiro cyacu dugushimire cyane any support ushobora kuba waha Samuel niyo ngiyo pe irahari cyane uyifite wayimwa kugira ngo abashe gukomeza runo kugira ngo nica abazimu rwose naba mbere cyane wakoze cyane kubana natwe Samuel murakoze cyane